yego. Iyo wumvise iyi njyana, abenshi bamenyereye gukurikirana Hakika Empire bagakurikirana Teacher Mpero cyangwa se Teacher Hakika. Iyo bamaze kumva iyi njyana bahita bumva ikigiye gukurikiraho. Nizere ko wowe wamaze gukora subscribe, wowe wakoze share and comment, mbanje no kugushimira by'umwihariko. Nibutsa nawe utarayikora, nibutsa wowe udukurikira umunsi ku munsi utarakora subscribe, ko iki ari cyo gihe ngo nawe tujye tubana, kugira ngo tukugezeho amakuru yizewe, kugira ngo tukugezeho amakuru ku gihe, kugira ngo umenye ko isi yabaye nk'umudugudu binyuze kuri telefoni yawe. Abenshi uyu mukobwa muramuzi, abenshi mumubona mu mafilimi atandukanye, abenshi mumubona mu mavideo atandukanye y'abahanzi nyarwanda, abenshi ndetse baranamusariye b'igitsina gabo, abenshi baramusariye bitavugwa. Ariko mbibutsa ko uyu ari umunyarwandakazi, akaba avuka mu karere ka Kirehe, akaba avuka mu murenge wa Nyarubuye, aho hazwiho amateka akomeye cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda. Abandi mu muzi muri sinema zigiye zitandukanye hano mu Rwanda, by'umwihariko mu mafilimi no mu ndirimbo zigiye zitandukanye z'abahanzi, aho abenshi rwose badahwema kuvuga ko uyu ari umwe mu bakobwa u Rwanda rusigaranye bajya mu ifoto ngo ikaryoha cyane. Twihuse rero tutizimbye mu magambo, amafilimi yagiye atandukanye yagiye akinamo. Ya mbere ni Umuturanyi, ya kabiri ni The Message ari nayo filimi ye ku giti cye, ya gatatu ni Kiramani Empire cyangwa se Empire ya Kiramani. Kiramani nawe muramuzi cyane, ukagaruka ukongera ukamubona muri filime ya The Big Mind Empire naho akinamo. Twihuse rero nanone tutizimbye mu magambo, uyu mukobwa abenshi b'abanyamakuru bagenda bamubaza ibibazo bitandukanye, bagira bati ese ufite umukunzi? Ejo bundi nibwo ku kinyamakuru cya The Choice cyangwa se kuri no kuri televiziyo yabo ikorera kuri online, nibwo abanyamakuru bayo bagendaga bamubwira bati ese ufite umukunzi? Ariko mbibutsa ko rwose uwitwa MIE cyangwa se witwa M Irene yagize ati njyewe rwose uwampa kwirarira mu maguru yawe ubundi nkahita nipfira. Byagiye bisetsa abantu benshi mu Rwanda. Ariko twihuse nanone, uwitwa Philipita we ati ntabeshye rwose, ni weho mukobwa ushobora kuba agiye gutandukanya Marina na Ivan muziki, bitewe n'uko uyu mukobwa yakoze muri film, yakoze mu ndirimbo ya Ivan muziki. Ariko akagaruka yongera kuvuga ati njyewe biriya byari akazi hagati yanjye na Ivan muziki, n'ikimenyimenyi twahujwe na telefoni, n'ikimenyimenyi nta mubano wanjye uri hagati nawe uretse uw'akazi. Nyuma yo kubihakana rero yagiye akomeza ahatwa ibibazo, agenda agaragaza ko rwose umukunzi we atari Ivan muziki nk'uko abantu babitekerezaga. Arongera arabazwa ati ese wa mukobwa we ko bivugwa ko ari weho waje gusimbura Marina urabivuga iki? Abasubiza agira ati njyewe ibyo nkora ni akazi kanjye,
icyo nzi nuko ntawe naje kubangamira muri uyu mujyi wa Kigali, ntawe naje kubangamira muri sinema, nta nuwo nzabangamira bitewe n'impamvu zanjye bwite. Arongera avuga ko Marina atari we wamutandukanyije na Ivan Muziki, kuko nta nibyo yifuza, kuko icyo abifuriza ari amahirwe kandi bakaba bakundana kugeza banabanye. Yakomeje kugenda ahatwa ibibazo bigiye bitandukanye, aho yabajijwe ikibazo kigira kiti: ese wowe na Nsabi hagati yawe nawe harimo iki, cyase nuwuhe mubano mufitanye nyuma y'akazi? Asubiza agira ati: njyewe na Nsabi ibigaragara byo nta kintu kiri hagati yanjye nawe uretse iby'akazi, ariko banze kubyemera bitewe n'uko hagaragaye amakuru avuga ati bitewe ni video yasohotse yanapostinze ku rubuga rwe, bari bagaragara nk'aho basohokeye ahantu ku mazi, ahantu kuri resort ukuntu, bamubaza bati iyi video ni utareba rwose, cyangwa se yavuga mu Kinyarwanda ngo burya ngo n'umuntu utumva cyangwa se utabona arakabakaba. Nabo rwose bashingiye kuri iyo video bati harimo ikintu. Umukobwa yakomeje abahakanira, ariko biza kurangira avuze ati mutegereze muzabona, nimba koko hari ikirimo muzakibona, nimba nta n'ikirimo muzabibona. Mbibutsa ko rwose muri showbiz nyarwanda zigezweho cyangwa se mu makuru rwose agezweho, uyu mukobwa n'uyu witwa Dr. Nsabi rwose ni abantu bari gutanga amakuru, ni abantu bari gushyushya sinema rwose. Benshi ntibatinya no kuvuga bati mu gitsina gore rwose Nyambo arabahiga, kuko hari n'igihembo yagiye yegukana bigiye bitandukanye. Kandi mbibutsa rwose abari baracyari n'abana batoya, baracyari abana batoya, muri bo nta n'urengeje imyaka rwose 25. Kandi uyu Dr. Nsabi mbibutsa ko nta n'imyaka 3 aramara muri sinema nyarwanda, uretse ko ari Imana itanga impano, ikaba yaramwihereye impano yo gusetsa abantu rwose, nubwo yabihereye kera, ariko imyaka ishize abantu bamuzi ni imyaka mike cyane itageze rwose ku myaka 3, kuko ndabyibuka neza muri COVID rwose nibwo yatangiye kumenyekana, aho rwose yagendaga akoresha amavideo agiye atandukanye, amavideo magufiya avuga ati sheri wanjye rwose nguri kubwira iwanyu ngo nzakujana hehe, abazi kiriya kirimi rwose barabindusha cyane. Iyi warukurikiye ni Hakika Media TV cyangwa se Hakika Empire, nje warukurikiye ni Teacher Pero. Ibindi nakagaruka mwibutsa gukora subscribe, share and comment, ibindi rwose bishyushye, amakuru ashyushye, amakuru agezweho, amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'imikino, amakuru yose nta handi wayakura uretse kuri Hakika Empire, uretse kuri Hakika Media TV na Teacher Mpero. Ibintu ni uburyo.